mukanya ariko tugiye gushima Imana ko ikiri ku murimo. Haleluya, haleluya. Baririmbye baravuga ngo Imana irimo irakora, kandi na Yesu ubwe yaravuze ngo data arakora nanjye ndakora. None baravuze ngo tuvuge ngo haleluya. Mureke dusenge dushima Imana. Uri gitangaza, uri gitangaza, uri gitangaza mwami Imana. Urakomeye cyane, uro gushimwa no gupfukamirwa, uro guhimbazwa kuko nawe muhwanye. Isi n'ijuru byuzuye icyubahiro cyawe. Uruwera ibizima n'abakuru bivuga gukomera kwawe, biguha icyubahiro ku manywa na nijoro. Natwe muri iki gicamunsi tuvuze ko uri Imana, uri Imana, uri Imana, uri mu ijuru ryera, uri Imana yacu tukaba ubwoko bwawe. Uruwera turagushimiye, tuguwe neza muri aya masaha y'igicamunsi. Imitima yacu iguwe neza kuko turi kumwe n'Imana yacu, Imana y'inyamaboko, Imana isumba byose, Imana imenya byose, Imana idahinduka, Imana ibera hose cyane, Imana itubereye maso. Uwiteka Nyiringabo, turavuga gukomera kwawe, turavuga imbaraga zawe, turavuga kugira neza kwawe. Dushimishijwe n'imbabazi ugira, imbabazi zawe zihora witeka. Uri Imana, nta wundi uhwanye nawe. Uruwera wa Isiraheli, ijuru ni intebe yawe, iyi si dutuyemo ni intebe y'ibirenge byawe. Uhawe icyubahiro, ibyaremwe byose tuvuga gukomera kwawe. Turagushimiye mwami Imana, waturemye mu buryo butangaje. Umuntu ni iki? Umuntu ni iki? Umugaragu wawe Dawidi yaratangaye, aravuga ngo umuntu ni iki kumwitaho, umuntu ni iki kumugenderera. Natwe mwami Imana, aya masaha y'igicamunsi tuguwe neza kuko watugendereye mwami Imana. Imitima yacu iguwe neza mu izina rya Yesu Kristo. Tuguhaye icyubahiro Uwiteka. Uruwera wo gushima. Tugukomeye amashyi nanone. Wumve ko tugushimiye, wumve ko tugushimiye. Tunyuzwe nuko turi abana bawe, tunyuzwe nuko turi abahungu n'abakobwa bawe, tunyuzwe nuko tuzabana, tunyuzwe nuko uzatujyana mu bwami tukakubona imbona nkubone mwami Imana. Turagushimiye, cyubahiro kibi cyawe n'iteka ryose kubwa Yesu. Amen. Amen.